Yes, reka tuwe kazi kandi turifuriza kukubwa neza mwe mwese mubona na Olivier TV show mu makuru y'imikino abagezweho hano iwacu mu Rwanda ku butaka bw'u Rwanda ni byinshi bimwe byagiye bitangazwa tubonyuramo tukazwa tubabwira mu mize bite ni umunsi wo kuwa mbere n'uwa mbere ubitse amakuru menshi cyane hano mu mupira w'u Rwanda kuko weekend ishize twakinye imikino ekipe y'igihugu rwa Amavubi yari yakiriye yari yakiriwe na ekipe ya Djibouti ariko nyine iza kwakirirwa hano mu Rwanda kuko hariya muri Djibouti rwose nta stade bafite yemerewe kwakira iyi mikino ni byinshi cyane tujye kugira dutangaze ndetse tukarebera hamwe turi ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 10 umwaka ni wa wundi ni 2024 ngo hayikaze mu makuru yacu y'imikino ariko none nkubutse ukanda subscribe kuri wowe udukurikiye bwa mbere kugira ngo tubane neza cyane ntabwo inkuru aruko amavu yatsinzwe igitego kimwe ku busa ahubwo inkuru na magambo yatangajwe n'umutoza ekipe y'igihugu amavu Trosten Frank Spitira nyuma yo gutsindwa igitego kimwe na Djibouti umutoza ekipe y'igihugu amavu Trosten Frank Spitira yagaragaje ko gutsindwa na Djibouti nta kimwaro kirimo kuko ngo ekipe ye atari Brazil kandi mu mukino utaha uyizeye gukosora amakosa yakozwe Ibi ni bimwe rero mu byo yatangarije mu kiganiro n'itangazamakuru tujye kuba tuvira muzini muzingo kuri iki cyumweru tariki ya 27 kwakira 2024 ubwo amavubi yaramaze gutsindwa na Djibouti igitego kimwe ku busa Trosten Frank Spitira umutoza utoza amavubi yavuze ko rero umutoza wa Djibouti Abdurrahman Okiehad yagerageje kwiga amayeri y'umukino kandi akamukundira ariko mu umwo mukino utaha ngafite icyizere cyo kubona amanota atatu yavuze ko abantu badakwiriye gusuzugura ekipe iyo ariyo yose kuko imikino yose iba ikomeye magambo yagize ati turacyafite amahirwe kuko ni igitego kimwe ku busa tuzakora cyane kugira ngo dutsinde ariko atari bya bindi abantu bari bazi ngo tuzatsinda bitanu ku busa icumi ku busa n'ibindi biri mu ati nyine ati nibindi ati buri mukino urakomera kandi uyu munsi twabibonye uyu mutoza rero yavuze ko barutahizamu cyangwa se yavuze kuri barutahizamu be batari beza muri uyu nyine batari beza muri uwo mukino ashimangira ko hari byinshi bagakwiye kuba bazi gusa byo ku gusa ibyo abakinnyi nyine akaba ngo ntacyo abashinja nyine mu yandi magambo atabakinnyi banje ntacyo mbashinja yagize ati twagize imyitozo myinshi arimo no gutsinda kandi ekipe yanadutsi ati yanadutsinze ntabwo ifite abeza guturusha akazi k'umutoza nukuza akamarana abakinnyi icyumweru ibyo gutsinda ngati ibyo gutsi nyine ati byo gutsinda guterera kure ko muri metero 40 ni ibintu umukinnyi aba yarigiye mu mabyiruka ye cyangwa mu mayikipe asanzwe ati ntabwo nahindura ibintu byose nshobora kuberereka cyangwa se ati nshobora kubereka ibyo bakora aho bahagarara cyangwa uko bagenda reka twirengagize ibyabaye gusa bakoze neza bipima n'icyizere cy'umugati ngo bakoze neza ngati bimpa n'icyizere cy'umukino ukurikira imyitozo myinshi ati nicyo gisubizo n'amagambo ari muri rurimi rw'icyongereza birumvikana kugenekereza kuyashira mu kinyarwanda nyine biba bigoye cyane avuga ku gutsindwa na ekipe benshi bumvaga ko yoroshye yagize ati mu by'ukuri ntabwo ari igisebo niko mbitekereza iyo kipe yacu iza kuba ari Brazil byari kuba ari kimwara ariko ekipe yacu si Brazil ntekereza ko tudafite ekipe mbi ntabwo izaba mbi umusaruro watunguranye ariko twakora byinshi byiza ekipe y'igihugu ya Djibouti rero yari yakiriye amavubi mu mukino ubanza w'ijonjora ngo kwishyura uzakirwa n'u Rwanda ku munsi wo kwa kane tariki ya 31 ukwakira 2024 ekipe izakomeza hagati y'ibihugu byombi izahura n'izakomeza hagati ya Kenya na Sudani y'Epfo mu ijonjora rya kabiri rizaba mu Kuboza Chani ya 2024 reka nkwibutse ko izaba muri Gashyantare 2025 izakirwa na Uganda Kenya ndetse na
Tanzania. Trosten Frank Spitira rero avuga ko nta gisebo kiri mu gutsindwa na Djibouti. Umutoza wa Mufi Trosten Frank Spitira yavuze ko umukino ukurikira azakura amanota kuri Djibouti. Abenshi nyuma yo gutangaza aya magambo kuri Brazil bavuze ati se ukuntu gufana Brazil gusa cyangwa n'ugusuzugura ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru, cyo bavuga bati yirukanwe. Ngatahandu Umutoza yatangaje ibi bintu rwose ahita akimbizwa kandi magambo kwirukanwa nyine. Reka twinjire muri ekipe ya Per Football Club. Ekipe ya Per Football Club mu cyumweru dusoje ku munsi wa gatatu ari umuganda muri rusange nkuko bisanzwe bizi, ni cyumweru cyanyuma rero cy'ukwezi nkuko bisanzwe u Rwanda muri rusange hakorwa umuganda ngaruka kwezi. Ekipe ya Per Football Club yifatanyije n'abatuye umujyi wa Kigali mu mushinga mugari cyangwa se ni mu muganda wo gutera ibiti mu rwego rwo kubungabunga ibidukikije. Ekipe ya Per Football Club bakinnyi b'iyi ekipe ndetse n'abafana babo bagiye batandukanye harimo abayikunda cyane ndetse abayimariyemo muri rusange bahuriye mu mujyi wa Kigali bagenda batera ibiti ahagiye hatandukanye mu mujyi wa Kigali. Afande rwose cyangwa se Colonel Retired Richard Karasira chairman w'iyi ekipe ya Per Football Club no yarabe neza cyane abatoza bose b'iyi ekipe bitabiye umuganda abakinnyi ndetse n'abafana muri rusange baza gukora ibyo bikorwa. Rero nyuma y'iki gikorwa kindashyigikirwa cyangwa se nyine igikorwa cyiza cyane cyo gufasha leta mu kwihutisha gahunda zayo ziterambere ndetse nyine n'ibikorwa remezo muri rusange, ekipe irasa gukomeza ibikorwa by'umupira w'amaguru. Imyitozo irakomeje ishyorongi nako kandi ekipe iriho kugenda itegura imikino ya Gicuti turaza kumenyeshwa vuba hangaha ndetse n'amatariki igomba kuzagenda ikinirwaho byinshi cyane. Tuzagenda tubimenyera nako kandi muri weekend aribwo shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda izaba isubukurwa tumenya ngo haraza gukinwa aya iyihe mikino kabisa turaza kugenda tubibatangariza neza cyane kuri yacu ari buze kugenda akurikira nako kandi turaza cyangwa se ngomba guhita nkubwira ko rero shampiyona yabari n'abategarugori ikiciro cya mbere umunsi wa kane yarakomezaga aho Bugesera Women Football Club yatsinzwe n'inyemera ibitego bitatu ku busa hariya Inyamagabe. Nako kandi Matunda Women Football Club rwose yatsinzwe na Aperi Women Football Club igitego kimwe ku busa. Ntabwo nari kubirenza ingohe. Aperi Women Football Club yaje gutsinda igitego kimwe ku busa Matunda Women Football Club. Kamonyi Women Football Club yanganyije na AS Kigali Women Football Club igitego kimwe kuri kimwe. Indahangarwa zaje gutsinda ibitego bitatu ku busa Forever Women Football Club. Fatima Women Football Club yari yakiye Rio Sport Women Football Club. Rio Sport itsinda Fatima Women Football Club itsindiri wa ibitego bitatu ku busa kuri Stade Ubwurane Karere ka Musanze. Muhazi Women Football Club yaje kunganya na Police Women Football Club ubusa ku busa rwose. Nyenyemerera tuze kugaruka n'andi makuru mu ngingo ziremeye cyane ziri buze kuba zigezweho ariko reka mbanze nkwibutse ko abakinnyi bane aribo bongeye muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Abone ni Nzemana Mubaraka wa Marine Football Club, niyo nkuru Sajat wa Tenseri, Twizeyimana Onesimu wa Vision Football Club ndetse na Kanamugire Roger wa Rayo Sport. Umutoza Trosten Frank Spitira abantu benshi bakomeje gusabira kwirukanwa bimeze bite sarakomeza gutoza ekipe y'igihugu Amavubi dore ko yavuze ati abo barafayeri yorke ba Hakimu Sahabu muzabahamagare ntakiri umutoza wa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Ni agasuzuguro gakomeye cyane nkuko benshi bakomeje kugenda babivuga rwose bavuga bati uyu ni umutoza uri gusuzugura ekipe y'igihugu ndetse rwose akaba arimo kugenda arengerera cyane mu mivugire ye ati sinzi icyo yishinkikirije. Ibyo byose ni kugenda bitangazwa n'abanyamupira bagiye batandukanye. Njye nyimira dusoreza ngaha iyi ni Olivier TV Show turabashimiye cyane mukomeze mugire ibihe byiza.